badufashe nibura Kazunga tubwira aho yashyize imibiri y'abana bacu nibura tubashyingure nicyo kintu kibabaje umutima wanjye cyane kuruta n'indishyi zarizo zose yazaduha twebwe yazampa mu ruhande rwanjye nifuza ko Kazungu inzego zibishinzwe zadufasha akatubwira ahantu yashyize imibiri y'abana bacu tukabashyingura mu by'ukuri nk'uwanjye yemera ko yamwishe ibyangombwa bye n'ibyakoreshaga telefoni ye niyo yakoreshaga ariko mu by'ukuri kugeza uyu munsi nakoresheje DNA mu bantu ba mbere kugeza uyu munsi sindabona umubiri wa Eric ngo mushyingure mu by'ukuri inzego ziri bumbone muri itangazamakuru sinishimiye kujya mu itangazamakuru ntacyo bimariye ariko inzego ziri bumbone muri itangazamakuru badufashe Kazungu ageza mu rukiko azadufashe no kutubwira bashyize imibiri y'abana bacu tubashyingure mu cyubahiro ati umuhungu wawe rero ibintu bye byaje gufatwa n'umuntu byimuwe n'umuntu bita Kazungu Denis avuga yuko umuhungu wawe ngo yagiye hanze yabonye akazi ngwagiye hanze muri icyo cyumweru kimwe yaravuye mu rugo turashakisha tunyura mu mpande zose twagiye kuri ribu twagiye mu bitaro twashakiye ahantu hose hashoboka umwana turamubura ikirego cyacu ribira cyakira iratubwira ngo barakomeza bashakishe natwe nitubugira andi makuru twabona ngo bazagerageza babihuze ngo nibura badufashe Yes rero nkuko mubibona turi hano ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aho twaje gukurikirana ubanza rwa Kazungu Denis Kazungu mumuzi niwe mwicanyi ruharwa hano mu Rwanda ariko hano ndi kumwe na metre ndetse na bamwe mu babyeyi babuze abana babo metre tuguhaye ikaze waramutse neza mwaka mushyashye kuri twese rero turi hano mu rubanza rwa Kazungu Denis nanone rumaze gusubikwa ku nshuro ya kabiri n'urubanza rumeze gute kuri we nka metere ese aba babyeyi baregeye indishyi akababura bihagaze gute ni ihe mpamvu murakoze yego murakoze kuri ibyo bibazo ngira ngo icyo mperaho cya mbere nuko muvuka wa Kazungu Denis yasabye yuko yabanza akaganira n'umukiriya we kugira ngo azamwunganire hari ibyo bavuganye yabonye designation mu gihe gito kugiraze gufasha Kazungu yego kandi byo byose biteganjwe n'amategeko bityo rero kubona Kazungu n'umwunganizi we basavye yuko baza kunganirwa ruko bamanze kuganira n'ivyo amategeko ateganya bityo rero urukiko rwabihaye kandi tugashima n'ubutabera bwacu urukiko rwacu siritu waduha igihe cya bugufi itarike ebyiri z'ukwa kabiri z'uyu mwaka niho zasubira guteranira hano Maregera indishyi barega na Kazungu yisobanura kuvya akekwaho yego murakoze papa muri kuregera indishyi yakababara kubwo kubura abana banyu uratangira wibwira itangaza makuru cyangwa se wibwira n'abanyarwanda badukurikiye amazina yawe unanatubwire byagenze gute umwana wawe wamubuze ryari nitwa bahira umwe Jerome nabuze umwana wanjye muri 2021 mu kwezi kwa 11 ku itariki ya 12 umwana mubura rero yaje mu rugo ageze mu rugo aje kundeba umwana arava tumaze kubonana arataha ubwo nyuma kuri 20 z'uko kwezi kwa 11 nibwo telefone y'uwo mwana yahamagaye mushikiwe umukobwa wanjye bamubwira yuko yakwihutira kurebera inzu y'uwo muhungu wanjye yari yicumbikiye aba igikondo hara kuri mirezi nakara gace ka mirezi noneho nyuma yaho umwana yarahageze umukobwa wanjye agera ku nzu ye asanga ibintu byose mu nzu nta birimo abaza abaturanyi atese uyu muhungu wa musado wanjye abaga muno yaba nta makuru ye mwamenya ati umuhungu wawe rero ibintu bye byaje gufatwa n'umuntu byimuwe n'umuntu bita Kazungu Denis
avuga yuko umuhungu wawe ngo yagiye hanze yabonye akazi ngo yagiye hanze muri icyo cyumweru kimwe yaravuye mu rugo turashakisha tunyura mu mpande zose twagiye kuri ribu twagiye mu bitaro twashakiye ahantu hose hashoboka umwana turamubura ikirego cyacu ribira cyakira iratubwira ngo barakomeza bashakishe natwe nitubugira andi makuru twabona ngo bazagerageza babihuze ngo nibura badufashe badufashije uburyo bushoboka bwose barashakisha baraheba natwe turaheba ariko dukomeza kugira icyizere yuko wenda umuntu utishingure tuzamubona ejo bundi bw'inkuru ya Kazungu ya sakaraga rero mwese mwarayumvise nubwo twumvise ngo hari umuntu bita Kazungu wicaga abantu tubihuza n'ibyo byatubayeho by'umwana wacu wabuze n'ibintu yatwaye ibintu byose byari biri mu rugo yarakoraga umuhungu wacu yararangije arangirije Kampala yize hari kuri IELTS ararangiza asubira Kampala University naho yigirayo ararangiza umwana araza arakora yarakoraga nimara utunze umuryango twese aduhaga amafaranga yaradutunze afite ibintu mu nzu byuzuyemo nuko umwana aza kubura dusubira kuri ribu rero batubaza nanone igihe yaburiye tubabwira yuko yararangije imyaka ibiri yarabuze ubwo babihuza nibyo byo gufatwa kwa Kazungu ubu rero dutegereje ubutabera kugira ngo budufashe ariko icyifuzo cyane umuhungu wanjye yitwaga Kimenyi Ive yari afite imyaka 31 bamaze kubona bamwe baratangiye gushyikirirwa abantu babo bakabashyingura mu cyubahiro kuri mwebwe bimeze bite umuhungu wawe bamugwa cyangwa nawe n'amakuru ufite badufashe biriya bizamini bya ADN ubu turategereje yuko bagira icyo badusubiza Kazungu twarabonanye tubyakiriye neza yuko nawe twe twagize na nk'ibyago bike kubera uko atageze hano ariko ubutaha turifuza yuko yazaba ari aha nibura wenda ntaburanire hariya ari mageragere natwe turi hano ari tubwiye ngo Kazungu mwarabonanye byagenze gute mubona Kazungu ubwo tukimara kubura uwo mwana urumva yuko ari mu kwezi kwa cumi muri 2021 nakomeje kumuhamagara ndamuhamagara Kazungu bigera igihe anyemereye uko twahura duhurira ku giporoso yewe ndanamusengerera mw'abantu ndamusengerera rwose ngira ngo ampa amakuru y'umwana wanjye mare kumusengerera arambwira ati rero hari umuntu ngwaje I Kanombe ubwo umunsi wo kugira ngo tuzajane mu rugo nkwerekane naho ibintu biri wampa nk'icyumweru kimwe umugwayi wanjye akamanza agakira ubwo rero icyo cyumweru cyararangiye akomeza kunderega bigeza n'igihe hazarampa ngo duhurire kuri bingaro nkagenda nkamutegereza nkageza saa tatu z'ijoro kambwira ati hangane baguha icyo kunywa ndaje ndishura ngategereza nabona bigeze saa yine batangiye gufunga akabari nkataha ndaregere indishi nyinshi cyane umwana yari afite ibikoresho byose byo mu nzu yari afite amagare ya siporo yakodeshaga bazaga kumukodeshaho yari menshi amagare atanu ya siporo firigo mbega umwana yari yubatse yari afite akazi keza yari yarubatse uyu munsi mukurikije indishyi mu regera ukurikije no kubura umwana wawe wifuza ko kuri wowe Kazungu igihano yahabwa ari nk'ikihe ukurikije uburyo yakuvukije umwana wawe uru rubanza rwacu ruri mu bushinjacyaha mfite na avoka uzabimfashamo nibwo buzagena igihano yahabwa ni nabo bazagena indishyi baduha hano ku ruhande hari undi mu mama ni umubyeyi wabuze umwana we umubyeyi kuba Kazungu amaze kubana kabiri atahagera n'urubanza rusubikwa bifata gute mwabuze umwana we
Yewe nabwo binanyoroheye kuvuga mu itangazamakuru, ariko igitumye nemera kujya mu itangazamakuru ndifuza ko Kazungu yazageza mu rukiko kuburana. Ni icyifuzo mfite, sinzi niba bishoboka ubushinjacyaha bukanyumva muri iri tangazamakuru, sinzi niba urukiko ruri bunyumve muri iri tangazamakuru n'izindi nzego zibishinzwe. Nifuza ko Kazungu yewe yazageza mu rukiko mu kuburana kwacu no kuregera indishyi. Indishyi wa kwa Kazungu ntiwanazibona, kuko nta ndishyi wabona zo kugura umuntu ziguza umuntu. Kazungu yanyiciye umwana, aranabyemera ko yamwishe, ariko kugeza uyu munsi sindabona n'umubiri wa ngumushyingure. Mu by'ukuri inzego ziri bumbone zikananyumva, badufashe nibura Kazungu atubwire aho yashyize imibiri y'abana bacu, nibura tubashyingure. Nicyo kintu kibabaje umutima wanjye cyane kuruta n'indishyi zarizo zose yazaduha twebwe, yazampa mu ruhande rwanjye. Nifuza ko Kazungu inzego zibishinzwe zadufasha akatubwira ahantu yashyize imibiri y'abana bacu tukabashyingura. Mu by'ukuri nk'uwanjye yemera ko yamwishe, ibyangombwa bye ntibyakoreshaga, telefoni ye niyo yakoreshaga, ariko mu by'ukuri kugeza uyu munsi nakoresheje DNA mu bantu ba mbere, kugeza uyu munsi sindabona umubiri wa Eric ngo mushyingure. Mu by'ukuri inzego ziri bumbone muri itangazamakuru, sinishimiye kujya mu itangazamakuru ntacyo bimariye, ariko inzego ziri bumbone muri itangazamakuru badufashe Kazungu ageza mu rukiko, azadufashe no kutubwira abashyize imibiri y'abana bacu tubashyingure mu cyubahiro. Mama, umwana wawe wowe wamubuze ryari? Umwana wanjye namubuze 2022 nko mu kwezi kwa gatatu, ntabwo nibuka ukwezi, ariko ni muri icyo gihe namubuze. Yari amaze kubona akazi ahantu yakoreraga hano ku gisimenti, nani hano ruhande ya parufamu ku nzu y'icuruza ibitabo bakanabyandika bamukoreshaga, niho yari asigaye akorera. Yari amaze ukwezi n'igice niho Kazungu yamukuye, kuko kuva ku itariki twamubuzeho kugeza igihe Kazungu yabonekeye ntago twamubona. Bara yagiye mu kazi bisanzwe, yarahafite inzu yatahagamo yabagamo, agasigara ku kazi aho bakora n'abatashye, yarahafite icyumba akaharara. Mu gitondo baje mu kazi baraza baramubura, bamaze kumubura bazenguruka inzu basanga imfunguzo zitaye muri avaba mu gikari. Bamaze kubona imfunguzo barakingura Eric baramubura, telefone twabanje kwihamagara igacamo ntibayitabe. Igihe kiza kugera umunsi urangiye telefone ayikuraho. Twagiye mu nzego zose zishoboka zibishinzwe baradufasha uko bashoboye, ariko birangira tutamenye irengero rya Eric. Nashakiye mu magereza, nashakiye kwa muganga, nashakiye ahantu hose, umwana wanjye ndamubura. Mushyira amaboko y'Imana, ndavuga igihe kizagera ninzamubona ariho, ninzamubona yarapfuye, ubwo Imana niyibizi. Mbishyira amaboko y'Imana ndatuza. Ejo bundi Kazungu habonekeye, Kazungu yemera ko yanamwishe. Dibu baramubajije, arababwiye ati Eric namwishe kugira ngo njye nkoresha ibyangombwa bye mbone uko nihisha. Ubwo rero kuba nabyemera, ibyangombwa bye barabimusanganye, telefoni barabimusanganye na simukadi, nadufashe atubwire aho imiryango abana bacu bari dushyingure mu cyubahiro. Urakoze cyane. Turi ku ngoro y'ubutabera ya Nyarugenge, ubu ni mu kigo gishumbi rwa Nyarugenge. Nakoje mu rubanza rwa Kazungu Deni, aho aregwa n'ubushinjacyaha ibyaha bigiye bitandukanye bigera mu 10, ndetse uyu munsi haje n'abaregera indishyi y'akababaro muri rusange. Birangiye n'ubundi urubanza rusubizwe kubera impamvu zitandukanye batanze, turi kuzigura ko mu kiganiro cyacu mu buryo burambuye. Emi, waramutse neza? Waramutse neza Romeo, umeze ute? Kubw'umubiri meze neza. Nanjye ndashima Imana. Amarangamutima biragoye. Yibonye amarira y'ababyeyi barira abana babo, aba ari ikintu kiri strong cyane. Nk'umuntu ntabwo byakubuza gutekereza birenze rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, uvuga uti kubera iki ibi ngibi muri rusange. Naho ibindi byo nari meze neza. Twazirukiye aha ngaha n'ubundi tuje mu rubanza rwa Kazungu Denis. Abenshi ibyabaye nibyo bari biteze yuko urubanza rushobora kuburanishwa. Nabo benshi, ariko njyewe ntabwo
aricyo kintu nayo niteze muri urubanza rwa Kazungu Denis numvaga ko Kazungu agomba byanze bikunze kuzano kuko ibyaha kurikiranyweho n'ibyaha byinshi kandi n'ibyaha bisaba byibura no kuba yakagombye kuba ari kuburana ari gufesingana n'ubushinjacyaha ari gufesingana nabo yahemukiye uri kumva bafesingana ubwe mu mutima ari kureba abo yahemukiye ari no gufesingana n'amategeko rero kuri nje nago ibyo mbonye mu rukiko cyangwa se ukuri urubanza rwa ruburanishijwe nje nago ari byo nari niteze wenda nk'umunyamakuru ndetse none nk'umuntu wari warasabye no kuza gukurikirana uru rubanza rwa Kazungu Denis ahubwo ikindi kintu kuri nje kinunguye nukumva ko ababyeyi babuze abana babo babuze ababo batarabona imibiri y'abana babo yego babiri muri bo babiri bageze angaha ntago barabona imibiri yabo ariko biracyari muri procedure kugira ngo hapimwe ama ADN ubwo se ni babiri cyangwa ubwo aba nibo wenda babashije kuzana wenda hari n'abandi babyeyi bataramenya ko abo bana bapfuye ari ababo yego cyane ku isaha isatatu na makumyabiri nibwo inteko iburanisha yinjiye mu ngoro y'ubutabera aho yereje kuburanisha n'ubundi Kazungu Denis ku byaha akurikiranyweho biza kuza kurangira bahereye ku bakeneye indishyi y'akababaro harimo umupapa witwa Jerome wanatuganirije wabuze umwana we kuva mu mwaka 2021 na rimwe muri rusange nyuma yaho nibwo wunganira Denis mu mategeko nabonye bamwe muri mwe mwatungwe no kuba mwabonye afite umwunganizi cyangwa se umwunganira amategeko itegeko ryemerera umuntu kuburana afite umwunganira metre wa Kazungu yabisobanuye avuga yuko impamvu basabye yuko urubanza rusubikwa ariko urugaga rw'abavoka iyo umuntu adafite ubushobozi bwo kuba yakwa fodinga umwavoka urugaga rw'abavoka rumushyira umwavoka w'ubuntu aribwo rwamenyeshwa itariki 9 yuko bagomba kunganira Kazungu Denis bityo ko bategeze babona umwanya munini wo kuganira no kwiga kuri dosiye ya Kazungu Denis biza kuzaguza gutuma basaba yuko urubanza rwa subiko rukimurirwa undi munsi kurani gubushinja cyane nabwo bwumvishe icyifuzo cy'abaregwa cyangwa se ababuranye bahanganye no gushinja cyaha bemera ko kuko itegeko ryemerera umuntu kuburana yunganiwe ndetse no gufata umwanya mu kwiga kuri dosiye ye kubyo aburanaho bemera ko nta kabuza Denis Kazungu ndetse n'abamwangana mu mategeko bafata umwanya kwiga kuri dosiye maze bakaburana muri rusange kuri Skype niho Kazungu yavuganiye n'urukiko dore ko ategeze abasha kuba yagera ku rukiko live nabo yagaragaje ko yifuza yuko urubanza rwe rwasubikorwa subukurwa maze guhura n'umwungana w'amategeko muri rusange ni Kazungu wavugaga muri rya jwi rye n'ubundi risanzwe rituje nubwo tutabonye mu maso ye ariko wumvaga ko ijwi rye Kazungu ripoze kuko Kazungu ndi kukubwira Kazungu ripoze kuko burya n'umuntu uburana yemera ibyaha den nyuma kumva ubushize namwe na umwungana wa mategeko yari afite na nubwo ntawe yari afite kuko kubera impamvu z'ubushobozi nkuko ora mito bisobanuye urugaga rw'abavoka rwa muhanyu w'umuntu ariko uyu munsi n'umwavoka wemeye gufata urubanza rwa Kazungu nawe eshana nawe ari strong nawe arakomeye ibyaha Kazungu ariko ni umuntu oya kuba umuntu regari cyawe wumva nimba umuntu ubundi nani impamvu yo kuganira mu mategeko akubwire mwana nani impamvu yuko Kazungu agakwiye kuba ari kumara umuriro oya imvugo yawe irakomeye oya oya reka nkubwire nani impamvu igaragara none se uyu mubyeyi cyangwa yamarira y'umubyeyi uri kumva cyangwa se ugiye kumva ntago aba babyeyi bari abantu bose ntago bari bafite abana babo yego bari babafite Kazungu ubundi ni umuntu wari ukwiye gukatirwa ukavuga ngo Kazungu arakatiwe sibyo nta bintu byinshi nimba yaraturutse mu rukiko rw'ibanza yemera ibyaha tukaba tugeze hano tutarumva ngo Kazungu yahakanye ibyaha yego gusubika Kazungu ari gutwara umwanya w'abandi bantu bagakwiye kuba bari kuburana mu gihe cyabo amategeko arabimwemerera reka byo ngibyo tubarira amategeko nitubyijandikemo cyane uyu munsi tubonye babiri baje kuregera indishyi y'akababaro n'abandi bazaza umwe niwe warigenda indishyi y'akababaro uriya mama wa Eric we ntararegenda indishyi y'akababaro ariko afite gahunda yavuze ijambo rikomeye ati Kazungu ntabwo yabona ikintu twishyura ntiyabona indishyi duha yariha abana bacu babuze mu mboni yawe ni gato ku rubanza tutabaye ariko bagize discussion ntoya ibaho iyo aza uyu munsi niki wari kwitega mu mboni zawe dore ko uko n'ubundi ubushize uko ubushize rubanda bamushungereye n'ubundi nacyari kubihindura
nyine niteze kureba Kazungu nyine Kazungu noneho waje atwawe n'abapolisi ubushize yego uburyo yaraherekejwe umujinya yarafite sibyo ari umujinya n'iriyarameze ifuhe yarafite nari negereje kureba se Kazungu noneho yaciye bugufi Erega iyo bakigufata uje wumva ugifite n'amashagaga ariko utaragira aho ugomba kugera nyine nubundi ubufite amashagaga nene ngenzi kure ese Kazungu aracyari Kazungu none twabonye muri media ejo bundi mu minsi ishize cyangwa Kazungu ari cyahindutse Erega nubwo kazu niyo niyo ibya wabo byemera gute niyo waba mu mutima waba wumva ko nta cyaha wakoze cyangwa kukemera urakemera ariko mu mutima wawe wumva ko ibyo wakoze byari ngombwa kuri wowe Haraho umutima ugeruka gukomanga n'amaraso ya baba narahagera akagukomanga. Yego, all right. Urubanza rwasubitswe ruzasubukurwa urashaje asubikurwa ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2024 na kane ku isaha ya 3 za mu gitondo. Saa 3 za mu gitondo nibwo inyiko zitangira gukoresha iburanisha mu buse bwa mama Iriketi badufashe niba batwumva banadukurikiye bazazana Kazungu ariko njye ntekereza ko Kazungu agakwiye kuba ari kuburanira mu busanze live mu baturage uribuka wa mu mama wafatanyije na basaza be kwica ku gisozi yego uriya yaburaniye mu ruhame yego kuri iki Kazungu ataburanira mu ruhame aho yaratuye naho yakoreye icyaha yewe kuri iriya nzu hariya Kazungu bakamushyira mu mbuga hariya bikatubera ubutabera akaburanira mu ruhame akaburanira hariya nyine kuri iriya nzu hariya yakoreye kiriya cyaha hariya niho Kazungu agakwiye kuba ari kuburanira Silias none iyi sara akaba ari kuburaniramo abandi bantu yego kugira ngo nyine abana nabo bategereje kuburana baburane uriya sare ya Kazungu wenyine bari kumuha Kazungu niwe bamufate bamujyana aho yakoreye ibyaha iyi sare yindi biburaniramo abandi bantu nabyo biraza kwihutisha ntago Kazungu ari umuntu wagakwiye kuba ari kuburanira hano yagakwiye kuba ari kuburanira hano yiciye bara iziranzira karenga all right Amerika ngushimire ubwo tuzafata umwanya kuwa kabiri nibijuna kuri ebyiri nibikunda yuko iburanisha ribatsoye kwikina gatatu kuri gatanu tugezeho abanyarwanda badukunda kandi dukurikira umunsi wundi uko iburanisha rimeze ngushimire ku mwanya wawe n'ubwitange bwa Emmy ntabwo biba byoroshye niko kazi ngomba gukora ndagira ngo nibutse n'abantu ibyaha Kazungu akurikiranweho n'ibyaha bitari bike harimo icyaha cyica rubozo harimo icyaha cyo guhisha umurambo harimo icyaha cyo gushinyagurira umurambo harimo icyaha cyo guhohotera abakobwa gufata abakobwa ku ngufu harimo icyaha n'ibyaha icumi ibyo byaha rero byose nibyo Kazungu ari kuregwa tukaba twabonye n'umusaza nawe uri kuregera indishyi y'akababaro reka ngushimire nawe nshimire na Derek nshimire n'abantu bakurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi kandi dukomeje kwihanganisha imiryango y'ababuza babo bishwe na Kazungu Dennis